Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Tugiye kwakira umunyarwenya ureshya nk'igihembwe kimwe. Attention, attention, merci. Bigenze bite? Uyu munsi yanko yaje ibintu byo kunyakira udashyizemo ibyubahiro. Yarangije kaminuza. Ah, babanze bashyiremo ya foto nabonye bijya bigutera ubwoba. Uri kuyibona? Nta shusho ubonamo? Huh? Ndi kubona umuyobozi n'umuturage habuze uko Oya, reba neza, sibyo? Nta kuntu uyu muryango mwamwegeza hejuru gatoya. Reba, amashati arasa uku. Muri make njye N'amapantaro. Niyo wambyaye muri batisimu, ni umuntu wanjye bya hafi. Ngiye gusubira hariya unyakire n'icyubahiro, sibyo? Muri make ugiye kubikora nk'aho ariwe ugiye kwakira, ndi umuhungu we muri kano kanya. Ah, murakoze abashyitsi muteraniye hano, tugiye kwakira. Udakoma amashyi bigize icyaha, tubigendanemo neza. Kwakira umunyarwenya ukomeye cyane wize ibijyanye na Mbese ubona igitifu uri kwakira nawe? Okay. Ngira ngo ikiyobozi cyangwa Ikiyobozi kirimo energy. Aha tugiye kwakira umuntu ukomeye cyane witwa Muhinde. Aho ngaho n'ingendo ihita ihinduka. Karibu ku meza. Merci beaucoup, merci. Ah, ariko uretse utaragenda, nabonye wari wambariye Christian mu bukwe bwa Linda. Sinzi ukuntu nabonye umwongorera akantu, aba araririmbye bagukurikirane. Merci, ari kwica umuziki nyarwanda. Ah, mumeze neza? Buriya gushimira aba ari ngombwa, gushimira aba ari ngombwa kandi ni ingenzi. Hari abantu babanye natwe cyane, nagira ngo mbashimire. Hari impano bategure, nagira ngo nsabe uyu mukobwa wo muri Samsung 250 kanze mwifatire. Hari impano naguteguriye na Cyusa nawe yaza nta kibazo. Nagira ngo mbashimire cyane, ariko turebe. Cyusa hano ari kundusha ububogari. Umujyamo muri Samsung nawe arazamo kugira bitaza gupika cyane. Oya, nanjye ngaragare ko ndi mwiza. Basi urajya hano, ngenda ajya hano. Izi ni impano nabateguriye, mwarakoze cyane kwitabira. Mube muretse kuyabika. Nagira ngo muyafate neza twifotoze. Yerekane muri kamera. Kadufata k'umwe umwe. Ariko nawe byerekane ko wishimye, seka. Turebe na Murangira atazavuga ko bigize icyaha ngo. Abihawe umugisha, twagiye nawe. Tugere n'aha ngaha. Murakoze cyane, ariko mwansubiza ayo mafaranga, burage irarangiye. Muvaga muyatwaye. Nishimiye kuba ndi hano. Uncle, ubushize wampaye ifoto, ndagira ngo ngushimire cyane ku bantu bari hano kenshi. Iriya foto yangejeje ahantu hakomeye. Ubu nimwongera guhura na Coach Gael ukumva hari ikintu ari kukwishyuza, uzamufashe kuko narabimusezeranyije. Ariko nagira ngo ushimire n'urubyiruko. Mudutekerezaho nka leta. Hari campaign mwadukoreye y'urubyiruko ya Tunywe Less. Tunywe Less murayizi? Mwadutekerejeho, mudukorera campaign ya Tunywe Less. Nk'urubyiruko turayikunda cyane campaign ya Tunywe Less, turayikunda, twicara ahantu turayinywera. Ntabwo biba byoroshye, nizere ko ako katagize icyaha. Ariko hari abantu bavuga ngo nta munyarwenya ngo wakora blague ngo kuri RIB, ngo ntibyemewe, ngo ntiwakora blague ngo ku muvugizi wa RIB, ngo bagufunga. Nta kintu bagutwara, ni ukuri. Mbikore, mbikore, murabishaka mbikore? Twagiye. Uriya umuvugizi wa RIB. Byaro kuwo mikoro. Ikibazo ntabwo ari njyewe. Junior Rumaga, umeze neza? Ndi umufana wawe, ndawukunda cyane, ariko nawe uraducanga pe. Njyewe ndeba status zawe. Uzi ko buriya nabonye raporo ya RIB ejo bundi, ku Kinyarwanda cyawe baragikurikiranye basanga atari Ikinyarwanda. Ndi umufana wawe, ndeba status zawe, ariko ejo bundi washyizeho status, amagambo wakoresheje yari Ikinyarwanda, ariko nasanze nkeneye dictionnaire. Ngiye kuguha, kamuhe telefone namwe yadusomere. Noneho Franco, ndakwizera, uhora ugenda mu mahanga, Ubwongereza, Amerika, Ubufaransa, ugiye kudufasha, uradutranslatingira mu Cyongereza, ntabwo bigoye. Hari ikibazo? Iravuga ngo cyangwa iragira iti: "Urukundo rwanjye, umutima wanjye." It says that my love, umutima wanjye, bibero bimbereye inzobe izira ibizinga. My light skin legs, Nzakurwanirira nk'imfizi y'inkone. I'll fight for you nk'imfizi bifuza kuzakona. Ndagukunda rukundo rwanjemo nk'urubori. I love you like the side part of peace. Gahora uvuka mwiza utavuvuka. Kuvuvuka sinabishobora. Rumaga, tubabare n'ukuri kw'Imana uhindura Ikinyarwanda. Franco, urakoze. Ni nyako wanjye hano, ntabwo nagenda namusuhuje. Ndi umufana wawe kuva kera cyane. Hari nawe urakumva, bari bivuge babyumve. Nawe ndagukunda cyane. Kubera ikintu mbwiye hano hantu, nanjye hari ikibazo ngiye gukemura. Hari ikintu kibaho bita conflit de génération. Bivuze neza, kangasubiremo rimwe: conflit de génération. Ugasanga urubyiruko, Ikinyarwanda turi kuvuga ntabwo abantu bo muri génération yawe babasha kucyumva. Uyu munsi ngiye kukikwigisha kugira ngo tuzajye tubasha gukominikana. Kuvuga ngo mwebwe abantu bo muri génération yanyu, iyo wabaga uri kuganira n'umuntu akakubwira ikintu ntubashe kucyumva, waramubwiraga ngo "Wansubiriramo gatoya nkabyumva." Twebwe rero, iyo umuntu akubwiye ikintu ntucyumve neza, uramubwira ngo "Eh?" Iyo yonyine. Noneho hari ikindi kintu mugira mwebwe: iyo wahuraga n'umuntu mudaherukanye, haciyeho igihe kinini cyane umukumbuye, waramuhoberaga ukamubwira ngo "Amashyo", akagusubiza, ubundi ukamubwira ngo "Gira inka", akagusubiza. Twebwe rero ntabwo ari uko bimeze. Twebwe iyo uhuye n'umuntu mudaherukanye, mushiri wawe, mushiki wawe, uhagarara nka hariya imbere ukamwira, ukamubwira ngo "Baby, wambonye", ukamusubiza. Ukamusubiza ngo nakubonye. Ugahita wongera ukamubaza ngo ngaho, ukamusubiza. Tugiye kugasubiramo. Ah, papa Makanyaga, wambonye? Nakubonye. Online niyo deal. Muraho neza. Ubu ngubu Samsung 250 irabamenyesha ko online ariyo deal. Ushobora gukenera product iyo ari yo yose muri Samsung 250, ushobora kunyura ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo TikTok na Instagram, twitwa Samsung 250 Rwanda. Noneho icyiza cy'uko ushobora gupurchasingira product online ni uko ushobora kuyibona ku giciro kiri hasi cyane kurusha icyo kuri shop, ikindi kandi ushobora kubona free delivery. Online niyo deal. Abakinga hongera inka mu bwatsi, abakinga hongera inka mu zindi. Abakinga hongera inyana ubwatsi.